Ndabasuhuje abakunzi ba Izere Media TV nk'uko bisanzwe ndetse mwumva kandi subscribe. Ibyo ni ibintu byanyu ndabizi bamwe mwamaze kubitwereka, musangize n'inshuti zanyu kugira ngo nabo bamenye ibiganiro dukorera hano, cyane ko binyura benshi. Niba waramaze gukanda subscribe, kanda like, comment, tubone ibitekerezo byanyu, tubone tubaze n'ibibazo, tuzaza tugenda tubibasubiza gake gake mu biganiro byacu. Uyu munsi rero naje kuganira n'abasore cyangwa se abagabo. Uyu munsi nibo ndi buganire nabo. Ndashaka kubwira abasore cyangwa abagabo uburyo bashobora gukuzamo ibitsina byabo. Ushobora kuba ufite imboro ntoya bikabigutera ipfunwe, cyangwa se ukaba ufite inanutse bikagutera ipfunwe, kandi ibyo ngibyo ni ibintu akenshi bisenya ingo z'iki gihe. Iyo ushakanye n'umugore cyangwa se ufite umusheri w'umukobwa akabona ufite imboro ntoya cyangwa se imboro inanutse itamunyuze, byanze bikunze ntabwo urukundo rwanyu ruzakomera. Baba bumva bibabangamiye cyane, wenda ko hari bamwe baba barahuye n'imboro nziza nini zibanyuze. Ubwo nyine icyo gihe tujya ku ruhande, kandi nyamara uri wifitiye rwa rukundo rwawe, nawe umukobwa wifitiye urukundo. Uyu munsi rero naje kubagira inama ukuntu icyo mwakora kugira ngo ukuze imboro utagombye gukoresha imiti ishobora kukwica ubuzima, cyangwa se ikagutera izo kanseri, cyangwa se ukanayikoresha wataye n'amafaranga yawe, ntibikire icyo bikumarira nyuma bigahinduka. Uyu munsi rero nabakusanyirije bimwe mu bintu ushobora gukora rwose ukagira imboro nziza, navuga ngo izira umuze. Ubundi abahungu benshi cyangwa se abagabo benshi bakunze kwambara ya myenda y'imbere cyangwa byita boxer zibafashe. Burya ziriya nazo ziri mu bintu bituma igitsina cyawe kidashobora gukura. Ubundi sinzi impamvu abantu bazikunda, sinzi impamvu abasore benshi bakunda kwambara boxer zibafashe, kandi burya ziriya ntabwo ziba zibagirira neza. Ubundi iyo wiyambariye boxer yawe irekuye, kabone nubwo yaba imeze nk'agakabutura karekuye, rwose igitsina cyawe kibona umuyaga, kibona agahenge, kigakura. Burya kiba kirimo kirakura. Ariko iyo wakiziritse ntabwo bikunda. Buriya igitsina cy'umugabo ubundi ntabwo kari nk'umutsi, kuko ni umutsi munini ariko kibamo n'indi mitsi myinshi igifasha ntabwo kubaho neza, kandi iyo mitsi hari amaraso ayitemberamo. Rero icyo gihe wambaye umwenda ugufashe w'imbere, ntabwo ya maraso ageramo neza, ntabwo akitemberamo neza kugira ngo kibashe gukura. Kandi kugira ngo imboro ikure ni uko n'ubundi amaraso aba yatembereye neza, akava mu mubiri akamanukamo neza, nyine igitsina kikabasha gukura. Namuraye mubyumva rero nk'abasore mwe, mwabagabo mwe, mujye mwambara amaboxer abahambiriye, ayo mujye muyarekera abana, mwambare ayabakwiriye atuma igitsina cyanyu gikura neza. Kandi usibye niyo nama mbagiriye, hari n'ibiribwa ushobora gukoresha kugira ngo imboro yawe igire ubuzima bwiza, ibyibuhe, ibe ndende. Hari ibiribwa by'ingenzi kandi rwose bidahenze ushobora gukoresha ukabirya, kandi ubuzima bugakomeza. Ntabwo bihenze, buri muntu wese yabibona, ni ibintu buri muntu wese yabona byoroheje. Icya mbere, buriya hari abantu batazi yuko imineke ari myiza ku bagabo. Imineke burya ibamo intungamubiri nziza ishobora gutuma igitsina cy'umugabo gikura. Iyo ukunze kurya imineke cyane, biri mu bintu byongera amaraso atembera agana mu gitsina cy'umugabo, kikabasha gukura neza. Imineke rero abenshi bayirya wenda nka deseri, ariko burya n'imineke ni kimwe mu bintu bishobora gufasha imboro gukura. Ikindi kiribwa gishobora gufasha igitsina gabo kugira ngo kiyongere harimo
watermelon akenshi bakunze kuvuga ngo zigenewe abagore ngo kugira ngo bagire amazi, ariko ntabwo ari byo. Nta watermelon yego nayo ifite uruhare mu kugira ngo umugore agire amazi, ariko n'umugabo hari ikintu imwunganira kugira ngo igitsina cye kibe cyabasha gukura neza. Hari abantu batabizi yuko ari byiza kuyirya, bayihariye abagore, ariko burya nayo ishobora kugufasha kugira ngo imboro yawe ikure, ibyibuhe, mbese amaraso ayigeremo neza, nyine atembere. Ikindi kiribwa ushobora gukoresha harimo epinari nacyo ni ikintu ushobora kubona mu buryo bworoheje. Ushobora kukibona mu buryo bworoheje, nubwo zidakunze kwera ahantu henshi, ziba zinahenzemo gake kurusha imboga za dodo, ariko epinari nazo ziri n'ubusanzwe zongera amaraso. Tuzi neza ko epinari ziri mu bintu byongera amaraso. Nazo rero iyo ukunze kuzirya cyane, ziri mu bintu bituma imboro yawe ishobora kumera neza, ikaba ndende, igakura, kubera ko iba yabonye amaraso ahagije kugira ngo ayitemberemo. Hari n'ikindi noneho agasenda, ko nta muntu utabizi. Hari abagore bakunda kugatekera abagabo babo mu biryo, abagabo batazi ibanga abagore babifitiye, baba bagira ngo batera akabariro neza. Umuswi umugabo cyangwa umusore yariye urusenda, akenshi akenera kurongora, arashyukwa pe, nta muntu utabizi. Agasenda rero nako kari mu bintu bituma imboro ishobora gukura. Iryo naryo ni ibanga mutari muzi, n'urusenda rugira uruhare mu kugira ngo igitsina cy'umugabo gikure. Ikindi kintu ushobora gukoresha, ikindi kiribwa ushobora gukoresha ni amafi ari mu bwoko ya salmon. Ayo mafi mu masoko hose ndakeka aba hari, nta muntu utayazi. Ayo mafi nayo abamo intungamubiri. Ubwo rero umugore yawe najya guhaha, ujye umbwira uti unzanire ya mafi yo mu bwoko bwa salmon, kugira ngo igitsina cyawe gikure, kijye kinyura umugore wawe, umurongore neza, anyurwe rwose. Ayo mafi nayo agira uruhare mu gukuza imboro y'umugabo. Bakunzi bacu rero, ikiganiro bateguye nta kigarukiye. Nizere yuko wowe ufite imboro ntoya ujya wisuzugura ukavuga uti simpaza umugore wanjye, cyangwa simpaza umukobwa w'inshuti yanjye. Nizere yuko wamaze kumva izo nama, nuzikurikiza neza uzagaruka uvuga uti opo rwose warakoze, wangiriye inama nziza. Niba wamaze kureba iki kiganiro, sangiza abashuti bawe. Ndabizi akenshi abasore mukunda gutinyuka mukabwira bagenzi banyu muti ko mfite igitsina gitoya, simpaza umugore wanjye, simpaza sheri wanjye, nzabigenze gute? Sangiza abakunzi bawe kino kiganiro babashe kumva zino nama. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ndabakunda, bye.